Murakoze cyane. Amazina yanjye banyita Nshuti Innocent. Ndi umukinnyi w'ikipe ya APR FC, nkaba nyina umwataka. Murakoze cyane. Yannick ni umukinnyi mwiza cyane. Nagize amahirwe yo kujya ndeba imikino ye. Ni umukinnyi mwiza, afite amakarite meza. Ni umukinnyi wafashe ikipe ya APR nk'uko dusanzwe tubizi. APR ni ikipe itubakira ku mukinnyi umwe. Ni ikipe iri hejuru y'umuntu uwo ari we wese. Ariyo mpamvu ihora yifuza ibyiza. So ni umukinnyi mwiza, waje usanga abandi bakinnyi beza. Nawe twizera ko tuzafatanya nawe ku makarite ye meza. Ni umukinnyi ushobora kugutsinda isaha iyo ariyo yose. Ni umukinnyi ushobora gupasa. Ni umukinnyi ushobora kudribla. Ni umukinnyi ufite amakarite meza. So ndizera ko kabisa iby'ubuyobozi bwatekereje yuko yaza agafasha abo ahasanze byazateza ekipe imbere. So kandi turamwishimiye cyane, tumuhaye n'ikaze. Nabyakiriye neza cyane kuko ni umukinnyi ukiri mutoya, nawe urebye ni generasiyo zimwe, kandi ni umukinnyi mwiza. So ndizera ko kubw'ibyiza bya ekipe ngiye byaranshimishije cyane, kuko twese dufite aho tuzageza ekipe muri rusange. Mwiza bose, mvuze ko nahuye nabo bose, nabo bari abatoza beza, kandi buri wese nawe mushimira kubw'ibyo yangejejeho. Ariko uyu mutoza dufite uyu munsi ni umutoza ukurikirana karite. Ntago ari wa muntu ushobora kukureka ngo nuko wenda agize ibihe bibi. Umuntu ushobora kugufasha kuva mu mvune, afite professionalisme muri we. Umutoza mwiza kabisa. Ntago nabona uko mbisoniye. Ni ibintu utasobanura kuri microphone cyangwa kuri kamera, ati technique man. Ariko ni umutoza mwiza cyane, mushimira ku byanangejejeho nyuma y'imvune nari naragize igihe kirekire. Tuni birashoboka cyane kabisa. Ngiye ndongeraho cyane, ni ibintu bishoboka cyane. APR ni ekipe nkuru nk'uko dusanzwe tubizi. Si ukuvuga ngo izina rirazwi muri Afurika hose, mu Rwanda nawe rirazwi cyane, kandi ifite abakinnyi beza, ifite ubuyobozi bwiza. Ngewe ku giti cyanjye ni ibintu bishoboka cyane, kuko urebye n'ama ekipe duhura nayo, twahuye nayo mu bihe byashize, ama ekipe za Joliba na ama ekipe akomeye, kandi wasangaga ari ekipe iwabo dutsinda kimwe, hano tukayitsinda bibiri kimwe, ugasanga za Zesco ni gutyo, ugasanga ama ekipe menshi na diferanse nini irimo. Wenda niba nabyita chance cyangwa sinzi, ariko birashoboka cyane kabisa. Ku bwanjye birashoboka.